ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka Imana abaho umugisha. Uziye ko twese tumeze neza. Amen. Mwene data amaze kubabwira amagambo meza vraiment yakabaye yakangura imitima. Icyo nifuza rero kugira ngo noneho dukanguke duhurize amaboko ku isahani. Amina. Icyo mbasaba ni iki rero? Ndabasaba numvise asenga avuga ngo tuze kuvana tunezerewe. Ntabwo tuze kuvana tunezerewe. Tutanezerewe turi kumva ijambo ry'Imana, ntabwo byashoboka. Birasaba ko mu gihe turi buze kumva ijambo ry'Imana tuza kunezezwa no kuryumva, tukishimira kumva ijwi ry'Imana, tukishimira kuvuga amena imbere y'Imana. Nabibutsa ko ntabwo muvuga amina kubw'umubwiriza, muvuga amina kubera Imana. Kandi umwuka wera ni ukwiye kubayobora kuvuga amena kuko ari ikintu umvise mu ijambo. Y'Imana ikoze ikubwiye ikintu cyangwa ijambo ry'Imana ari kubwiye ikintu, ni ngombwa kuvuga ngo ye bibe bityo kuko ari Imana ivuze nyine. Niyo mpamvu mbabwira ngo ntimuze kuvuga amena ku muntu, ahubwo ni wumva mu mutima wawe wemezwa ko icyo wumvise ari ijambo ry'Imana. Kuvuga amena ni inshingano. Cyamina se? Niyo mpamvu rero ntabwo duteranye n'umuntu, ahubwo duteranye n'Imana. Nize ko Imana iduha umugisha, nize ko tutataye igihe cyacu, ahubwo twatanze igihe cyacu nk'ituro kugira ngo tugihe Imana, hanyuma Imana nayo iduhe ubushake bwayo. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Icyampa mukanezerwa imbere y'Imana. Amina. Kubera ko ntabwo muzajya kunezererwa mu ijuru mutaranezererewe hano ku isi. Nicyo mbabwira. Nuvuga ngo mbere yuko tuzajya kunezererwa mu ijuru, biradusaba ko tunezererwa mu mwami tukiri hano mwabuno buzima. Amina. Ikintu cyonyine gishobora kutwimisha umunezero ni icyaha, nta kindi. Mwumvise ko Imana niyo kwizerwa, ikiranukira kutubabarira ibyaha, ikiranukira kutweza no kutubabarira ibyaha byacu. Nimba hari ikintu wakoze ukaba uzi ko cyagutandukanya n'Imana, cyangwa se cyatuma Imana ikwima amaso, cyatuma Imana itagutegera amatwi mu masengesho yawe, icyo ngicyo nicyo cya mbere ugomba gukuraho. Amina. Imana ibahe umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo. Reka rero tudatinze cyane dufate igihe neza, dusome ijambo ry'Imana mu Batesalonike ba mbere igice cya 4 ku murongo wa turera ku murongo wa mbere turageza ku wa 9. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abafite Bibiliya mutege amatwi nyamuna, iri ni ijambo ry'Imana tugiye gusoma. Birasaba nuko twubaha Imana mu mitima yacu. Abatesalonike ba mbere kuko bahaba inzandiko ngira ngo ebyiri. Paulo yandikiye Abatesalonike urwa mbere n'urwa kabiri, twe turi mu rwa mbere mu gice cya 4 kuva ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 9. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Nize ko mwishimye no kuri. Amina. Icyampa mukishima. Paulo najya avuga nti nongeye kubivuga nti mwishime. Amina. Kubera ko hari impamvu ituma tunezerwa, hari impamvu ituma twishima. Nuko duha agaciro, nuko tumenya aho Imana yadukuye, nuko tumenya ikintu cy'agaciro Imana yaduhaye muri kino gihe cya nyuma. Ni gute Imana yaduha ubugingo buhoraho, cyangwa se yaduha ijambo rizima ritanga ubugingo buhoraho tukabura kunezererwa imbere y'Imana? Ntabwo bishoboka. Ndasaba ko mubohoka. Kuvuga amina ni ukubohoka imbere y'Imana. Unushaka kuvuga haleluya, nushaka ukoma karuru. Ubu noneho tugeze igihe cyo kubohoka ku buryo ntabwo tuba tugifite n'ubwoba noneho. Sibyo? Imana ibamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ari igihe kigera n'ubwoba bukarangira, ntacyo ariko reka dusubire mu izina rya Yesu Kristo. Nuko bene data, ibisigaye turabinginga tubahugurira mu mwami Yesu, kugira ngo nk'uko mwabwiwe natwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana, mube ariko mugenda ndetse murusheho. Muzi amategeko twahawe n'umwami Yesu kubategeka ayariyo. Icyo Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we, wezwe ufite icyubahiro, mudatwarwa n'irari ryo kurigira nk'abapagani batazi Imana, kandi ngo umuntu wese areke kurengera cyangwa kuriganya mwene se kuri ibyo, kuko umwami Yesu ahora inzigo y'ibyo byose, nk'uko twabanje kubabwira no kubahamiriza. Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Amen. Nicyo gituma uwirengagiza ibyo ataba ari umuntu yanze, ahubwo aba yanze Imana ihamwebwe umwuka wayo wera. Ariko rero ibyo gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu
mwigishijwe n'Imana gukundana. Amen. Reka tube duhagarariye hano. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro ndetse iha umugisha gusomwa kw'ijambo ryayo. Icyampa rero no jambo tujye kuganiraho mukariha agaciro. Ijambo tujye kuganira ni ijambo rivuga ngo kugenda twubaha Imana de progrès en progrès, cyangwa mu buryo mu Kinyarwanda bavuze ngo murusheho, ariko wenda ntabwo bisobanutse neza cyane. Reka iriya paragraphe cyangwa iriya verse nyisome mu Gifaransa mwene datasobanura mu Kinyarwanda kugira ngo twumve neza. Au reste frères, puisque vous avez appris de nous comment vous devez vous conduire, kubisigaye bene data kuko mwatwigiyeho uburyo mugomba kwitwara, et plaire à Dieu, kandi mukanezeza Imana, et que c'est là ce que vous faites, kandi kubw'ibyo akaba ari byo mukora. Muri kubyumva? Bigishijwe n'intumwa. Nuvuga ngo intumwa zigishije bene data uburyo bwo kugenda bubaha Imana, uburyo bagomba gukora kugira ngo bubahe Imana bayinezeze, nk'uko twavugaga ubushize ngo tuyinezeze muri byose. Babyigishijwe n'intumwa, ntabwo ari ibintu baryamye ngo babirote. Babyigishijwe n'intumwa. Siko bimeze. Paul nawe ntabwo ari kubagaya, ariko ari kubashima akababwira ngo n'ubundi nibyo mukora. Et que c'est là ce que vous faites, kandi ibyo nibyo mukora, nous vous prions turabinginga et nous vous conjurons au nom du Seigneur Jésus de marcher à cet égard. kandi turabategeka mu izina ry'umwami ngo mugendere muri iyo nzira. Mugende mutyo. Amina. Noneho rero mwumve hano hantu tujye kugera. Haravuga ngo de progrès en progrès. Mutera imbere kurushaho. Mbega niho mu magambo ya niho twavuga ngo uva ku ntambwe imwe ujya ku yindi, cyangwa uva mu iterambere ujya mu rindi, cyangwa nicyo tuvuga ngo uva mu bwiza winjira mu bundi. Amina. Noneho mugomba kugenda nk'uko mwabwiwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana. Noneho mukagenda mutera intambwe ku yindi, ntabwo ari ukugenda musubira inyuma. Ikibabaje rero mwino minsi nuko hari abantu bagenda kubona batera intambwe z'ikinyuma bagenda basubira inyuma. Ibyo ni ibintu bidakwiriye kuba hagati muri bene data n'abashiki bacu. Dukwiriye kugenda twubaha Imana, twizera Imana, dutera intambwe tuva mu bwiza twinjira mu bundi, tuva mu iterambere rimwe tugera mu rindi. Amina. Tuva mu kumenya twinjira mu kundi. Amina. Tuva mu guhishurirwa tujya mu kundi guhishurirwa. Amina. De révélation en révélation, de progrès en progrès. Utera intambwe ku yindi. Nuvuga ngo ntabwo tugomba kwishimira kuba turi ku ino ntambwe ngo twumve ko iyo ntambwe ihagije. Amina. Ahubwo dukwiye gushaka ukuntu twatera intambwe ku bumenyi wagize mu Mana. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo mwunguka cyangwa ngo mwunguke kumenya Imana. Nuvuga ngo ni ukugenda wunguka kumenya. De progrès en progrès. Utera imbere kurushaho. Ukajya ugenda utera imbere, ukongera ugatera imbere mu buryo bwo kumenya Imana no kuyubaha no kuyinezeza. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo iri jambo tugiye kuvuga rivuga ngo kugenda utera imbere unezeza Imana mu buryo bwa progrès en progrès. No kugira ngo mu by'ukuri nkangure imitima yawe. Suko ibyo bintu mubiyobewe. Nta nubwo muyobewe ko atari byiza ko umukristo aba umuntu ugumye ahantu hamwe. Umukristo nibyo agomba kuba umuntu udatsimburwa ngakurwe mu byimbo kuri position y'ijambo ry'Imana, ariko nanone agomba gutera intambwe akava mu bwiza akinjira mu bundi. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo kubw'ibyo kukwizera kwanyu mwongereho kumenya, mwongereho. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari byiza yuko umuntu yaguma ahantu hamwe adatera intambwe. Mwari mwabona ibintu bibabaje ku isi. Ibaze kuba wagaburira umwana, ufite ibyo kurya ariko umwana akagwingira ntave kuyoge. Niko mu Kinyarwanda by'abavuga. Birababaza ababyeyi. Imana iterambere twifuriza ni ukuva mu bwiza twinjira mu bundi. Aba bene data bari barigishijwe n'Imana
uburyo bwo kugenda banezeza Imana. Bene data babigishije cyangwa intumwa z'umwami ntabwo zaryamye ngo zirote ngo zize kubwira abantu ibyo zarose, oya, ahubwo nabo bigishijwe n'Imana, bigishwa n'Imana uburyo bwo kugenda no kunezeza Imana. Kandi koko birashoboka ubushize nibwo twavugaga ngo dukwiye kugenda uko bikwiye abo mwami, kubera ko twavuye mu bwami bwo kwa Satani twinjira mu bwami bw'Imana, tuva munsi y'ubutware cyangwa munsi y'ubwami mu mbaraga za Satani twinjira mu butware bw'Imana mu mwuka wera. Amina. No ingeso twari dufite tukiririya ntabwo tugomba kongera kuzigira, kubera ko twavuye mu bwami bwa Satani, kandi nabwo bugira uko bugenda. Ntacyo biba bibabwiye, ibyo bakora byose, ibyo bavuga byose, imyitwarire yose bagira, ntacyo bivuze, nta nicyo bibabwiye, nta nicyo babitekerezaho. Ariko mu gihe Imana yadukuraga mu bubata bwo kwa Satani ikadukura mu bwami bwo kwa Satani, yatwinjize mu bwami bwayo, itwigisha n'uburyo dukwiriye kugenda ngo tunezeze Imana. Ntabwo dukwiriye kugenda nk'abatagira ubwenge, ntabwo dukwiriye kugenda nk'injiji zitazi Imana, za zindi twawuzemo kera Imana itari yaduhamagara. Imana imaze kuduhamagara yaduhaye ubwenge, ubwenge bwo mu Mana butuma umuntu amenya uko yagenda yubaha Imana mu minsi y'ubusuke bwe bwa hano ku isi. Amina. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ntabwo Imana ishobora guhamagara ngo ibure kukubwira aho ikujyanye, ngo ibure kukwereka uburyo bwo kugenda no kugira ngo uyinezeze. Ntabwo bishoboka. Gusa yabiguhamagariye, yabikujyana heza. Birasaba ko Imana izi aho igukuye, izi n'ingeso igukuyemo. Nta muntu wigeze ahura na Kristo ngo akomeze kumera uko yari ameze, kubera ko ijambo rya Kristo cyangwa se Kristo ni imbaraga zihindura ababyereye, ni imbaraga zihindura umusambanyi akavamo umuseri cyangwa umufurere mwiza, umusinzi akavamo umufurere mwiza. Umuntu wagendaga nk'uko kwa Satani bagenda, Imana ikamuhinduza ijambo ryayo, kuko nizo mbaraga zihindura. Amina. Yamara kuguhindura ugahinduka umuntu w'intangarugero. Ni nacyo Imana idushaka. Ishaka ko hano ku isi tuba abantu bayigaragaza. Ni twebwe buturo bw'Imana. Ntabwo ari bimeze? Ni twebwe buturo bw'Imana. Muzi ko Imana yagiye iba mu nsengero zitandukanye, yabaye mu ihema igihe bari mu butayu, Imana ari ituye muri iryo hema. Bageze mu gihugu cy'i Kanani, Imana itura mu rusengero rwa Salomo, aho bwari ubuturo bw'Imana. Igihe kigeze Imana yavuga ngo ntabwo Imana itura mu nzu zose n'amaboko y'abantu, yiyubakira urusengero, yiremera umubiri mu nda y'umwari Mariya, iramanuka itura muri urwo rusengero, yitwa Emanueli cyangwa se Imana hamwe natwe. Si amina? Urwo narwo rwari urusengero, urwo ni urwa kangahera, si urwa gatatu urwo ngurwo. Hanyuma Bibiliya iratubwira ngo icyo Imana yari cyo cyose yagisutse muri Yesu. Amina. Yesu nk'umubiri wayo, nk'urusengero rwayo, kuzura kose k'ubumana kwari kuri muri we. Amen. Sinzi niba ibyo bintu muri kubyumva neza. Hanyuma Yesu amaze gukora umurimo w'ubucunguzi hano ku isi, ikintu yakoze ni iki? Ibyari bimwuzuye byose, ubumana bwose bwari bumwuzuye bwose, nawe icyo yari ari cyo cyose niwe yaragifashe agicuncumurira mu bahungu n'abakobwa b'Imana, mu itorero ry'Imana. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo uyu munsi ni twe urusengero rw'Imana. Amina. Uyu munsi intebe y'Imana iri mu mitima yacu. Uyu munsi ni twe buturo bw'umwuka wera w'Imana. Buri wese ahabwa umugabane umukwiriye, buri wese kugira ngo Imana imugaragazeho ko ari umuhungu n'umukobwa w'Imana. Buri wese ahabwa umugabane we. Amina. Ntabwo bishoboka nta na rimwe, ntabwo Imana ishobora guhamagara ngo ibure kuguteza intambwe, ngo ibure kugukura ahantu hamwe ikujyana ahandi. Never. Ntabwo bishoboka, keretse nimba atariyo yaguhamagara. Ikindi cya kabiri, birashoboka ko Imana ishobora guhamagara ariko ukaba umuntu utagonda ijosi. Turi kumwe neza aho hantu. Imana ishobora guhamagara ukitwara nk'umurara. Burya umwana witwaye nk'ikirara ntabwo bivuze ko atari umwana wo kwasi. Siko bimeze. Niba ucyo umwana w'ikirara igihe cyarageze, yisubiramo, yari yaratse se umugabane, arangije aragenda ajya mu gihugu cya kure, umugabane wawupfusha ubusa,
umugabane wose arawurya arawurangiza ajya kuragira ingurube kandi ari umwana w'umutware. Turi umwe neza, yari umwana w'umutware ariko grace yari afite cyangwa ayo mahirwe yo kuba umwana w'umutware yari afite yaragiye arayagasipiya ayapfusha ubusa bigera ubwo ajya kugaburira kuragira ingurube, sibyo? Bigeze ubwo yifuza noneho no kujya abona no kuby'ingurube nabyo akabibura. Muri kubyumva neza? Nuvuga ngo yavuye mu rugo rurimo ibyo kurya bisendereye harimo mbega reka tubigereranye no mu rugo rw'Imana rurimo ijambo ryuzuye, aho ushobora kuhava ukajya kurindagirira mu idini ahantu hatari n'umugati w'inusu, nta n'inusu nakubwira kwiriye, kuko burya agasemburo gake gatuburira be ryose, ikica byose, nimba ari akantu gatoya kaba karangije byose. Iyo wongeremo insobanuro z'umuntu mu ijambo ry'Imana, kera biba byarangiye, ntabyo kuvuga ngo burya twari dufite ijambo ariko ngo gatoya twongereho ngo buriya ngo ntacyo gatwaye. Ku Mana karagitwaye kinini cyane. Kimwe cyo ni ijambo ry'Imana 100% cyangwa ni ikinyoma cyangwa ni amagambo y'abantu 100%. Ntabyo kuvanga rero. Niyo mpamvu kuba uwo mwana yaragiye akagaspira ibyo kwa se, agasiga kwa se bimeneka, agasiga kwa se bisendereye, nk'uko watira ijambo ry'Imana rikiza rihindura imitima, ukajya kurindagira mu madini, ukajya kurindagirira mu bidafite umumaro, ugasubira mu isi ukajya gusangira na mayibobo. Écoutez très bien, ukajya gusangira na mayibobo. Kubera iki? Iwanyu hari ibyo kurya, ariko kubera ko ukunze ubuzima bwa kimayibobo ukagenda. Nta mwana w'Imana ushobora kujya mu bumayibobo atajyanywe n'umwuka mubi. Burya n'umwuka mubi ujyana abantu kujya kuba mayibobo. So hari n'abakora ubumayibobo kandi ari abana b'Imana. Niko bimeze. Akaba umwuka w'umayibobo ukamutwara akazamara imyaka 6 azerera. Arira ku icukiro hamwe n'abapagani. Arira muri pubene kimwe n'abana b'inzererezi. Ariko abana bo mu rugo rwa data, my friend, bo bamenya ko mu rugo iwabo hari ibyo kurya, bakabirya ku gihe, bakarya ibikwiriye, bakarya ibihagije. Amina. Niyo mpamvu tuza kumva tugira inzara n'inyota byo kumva ijambo ry'Imana. Ariko amahirwe arimo ni ukuri mwana yaje kugera akisubiramo akabati nakosheje kuyo mu ijuru gusa no kuri papa, nkwiriye gusubira nkajya kumusaba imbabazi. Amina. Bigaragara ko umuntu ashobora kuba mayibobo igihe kirekire, umuntu ashobora kuba inzerezi igihe kirekire, ariko Imana mu bitabo byayo cyangwa muri gahunda zayo imureba ikabona ni umuhungu n'umukobwa wayo. Amina. Icyo Imana ikora ni iki? Nuko iyi saha igeze irakugenderera ikakuvana muri bya bindi. Iyo ikuvanyeyo irakweza. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Iyo ikuvanye iragutunganya kugeza ubwo ikubona ko ugeze igihe gikwiriye, ikakuzuza umwuka wayo. Amina. Ikaguha umugabane wayo ugatura muri wowe. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Turi kwiga ijambo rivuga ngo uburyo twagenda tunezeza Imana, ariko noneho tuva ku ntambwe imwe tujya ku yindi. Amina. Niba uyu munsi wasengaga 2 cyangwa 3, none uzarushaho ujye usenga 5. Niba wagendaga wubaha Imana, ni ukugenda urushaho noneho. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Icyampa ntidusubire inyuma, ntitube abanyamusubira inyuma. Ntabwo turi guterana, ntabwo tutari guterana se buriya frere nicyo cyatumye ngwa nuko tutari guterana. Daniel yigeze avuga ibyo, Yosefu yigeze avuga ibyo ngibyo bari mu Egiputa? No. Nubwo atateranaga ariko muri we hari ijambo ry'Imana. We yakomeje gutera intambwe umunsi ku munsi kubera ko yari kumwe n'Imana. N'ubundi tujya tuvuga ngo yatangiye umurimo ni neza ugira gute nizawugeza ku ndunduro. Nuvuga ngo ntabwo badufite abazagwa bazagwa kubera ko Imana nta kiyobewe, izi ko bazanagwa nyine, ariko nanone abazakomeza batera intambwe ku yindi bava mu bwiza binjira mu bundi, abo ngabo nabo Imana iri ku murimo ibafasha ukuboko ibateza intambwe ku yindi. Amina. Babandi bafite inzara, babandi bafite inyota byo kugenda banezeza Imana, Imana iri tayari kubaha ibihagije. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Ese ntabwo twanezezwa no kugira Imana imeze gutyo? Amina. Imana ishobora kuduteza intambwe, nta muntu ushobora kwihindura, nta numwe. Twese duhindurwa n'Imana. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Bariya bene data Paul yabwiraga n'abantu bari barigishijwe uburyo bwo kunezeza Imana, ariko yakomezaga abahugura abereka ko bakwiriye kurusha gutera intambwe bava mu bwiza binjira mu bundi. Ariko noneho rero reka tubareke bariya, kuko ntabwo twe twagendera ku buhamya bwa bariya, kuko ibyabo
byatubereye mu by'ukuri akabaro cyangwa byatubereye inyigisho. Ariko noneho twebwe uyu munsi turi mu wundi munsi, turi mu kindi gihe, dufite n'ubundi butumwa. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Branham aratubwira ngo muri buri gisekuruza, ibi nzajya mbibutsa umunsi ku munsi, muzajya mubizirikana, niryo shingiro cyangwa niyo base y'ukwizera kwacu. Muri buri gisekuruza Imana yagiye ishyiramo umugabane w'ijambo. Amina. Nyuma y'uko itumye ziriya ntumwa 12, Imana yashyizeho ibisekuruza 7 by'itorero, kuva kuri Efeso kugeza kuri Laodikiya. Buri gisekuruza kigahabwa intumwa n'ubutumwa bwacyo. Amina. Buri ntumwa igahabwa amagambo y'ubugingo yo kubwira ab'igihe cye. Amina. Buri ntumwa igahabwa inama, muneze amatwi, inama z'Imana zigahabwa buri ntumwa kugira ngo izigire abahungu n'abakobwa b'Imana. Amina. Uyu munsi twe turi mu gisekuruza giheruka ibindi, igisekuruza cya 7 cya Laodikiya. Amina. Eske murabizi neza ko ariho turi? Turi mu gisekuruza mu buryo bwa geography cyangwa mu buryo bw'isi, turi mu gisekuruza cya Laodikiya. Ariko mu buryo bw'Imana, Imana dusohoye muri Laodikiya. Mu byumve neza, turacyari muri Laodikiya nk'igisekuruza ku isi. Ariko mu buryo bw'umwuka, Imana dusohoye muri Laodikiya, kuko Laodikiya ni akazuyaza. Laodikiya yambaye ubusa ariko ntabwo ibizi. Laodikiya yibwira ko hari icyo bafite, yuko ari abatuzi nyamara ari abatindi, bakibwira ko bambaye kandi nyamara bambaye ubusa. Imana yaje kudukorera kimwe iki gihe cya nyuma, yaje kudusoremera tubwira ngo ubwoko bwanjye muve hagati yabo, mwitandukanye nabo, ni kwiteka Imana ivuga. Amina. Uyu munsi twakiriye ubutumwa bwo gusohoka. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Natwe twakiriye intumwa n'ubutumwa. Amina. Twakiriye intumwa yahawe amagambo y'ubugingo yo kutubwira twebwe ab'igihe giheruka. Amina. Inama zose zireba umugeni wa Yesu Kristo, inama zireba abahungu n'abakobwa b'Imana, itorero ry'Imana muri rusange, zose zahawe umuhanuzi William Marion Branham. Amina. Uwo nguwo niwe dushakiraho ibyanezeza Imana. Si amina? Uwo nguwo niwe dushakiraho ijambo ryose ryadufasha, ijambo ryatuyobora, kuko iri ijambo ryaje kudukorera iki? Ryaje kudusohora. Guhishurirwa kwahawe Frere Branham niko kwadusohoye mu madini. Muravuga amen wa? Guhishurirwa kwahawe Frere Branham niko kwadusohoye muri Laodikiya, niko kwadusohoye muri Babiloni, niko kwadusohoye mw'aya madini. Ntabwo uko guhishurirwa kwadusohoye ngo tujye gukora irindi dini. Kwadusohoye kugira ngo tugendane n'Imana, buri muntu wese ku giti cye. Amina. Wowe ku giti cyawe, wowe ku giti cyawe, nawe ku giti cyawe, twese hamwe n'Imana tugenda urugendo rujya mu bwiza. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Ni ukuvuga ngo inama zose zireba itorero ry'Imana, zireba umugeni wa Yesu Kristo, zahawe Frere Branham. Amina. Ni ukuvuga mu yandi magambo, umuntu wese ushaka kunezeza Imana muri iki gihe cya nyuma agomba kureba ibyo Frere Branham yavuze. Agomba kwita ku nama zose, agomba kwita kuri buri jambo ryose Frere Branham yatubwiye mu izina ry'Uwiteka. Amina. Kubera ko tuzi ko ntabwo ari we, siko bimeze se, ntabwo ari Frere Branham, ahubwo ni Imana muri Frere Branham yatuyoboye inzira igana mu bwiza. Uwiteka Imana bamugisha mu izina rya Yesu Kristo. So tubona ko rero kugira ngo tugende n'Imana mu iterambere rigenda ku rindi, biradusaba ko dusohoka nk'uko Aburahamu yasohotse. Amen. Tugomba kugira gute? Gusohoka nk'uko Aburahamu yasohotse. Vuga ngo iyo usohotse ntabwo usohoka kugira ngo ujye kuba inzererezi, usohoka kugira ngo ugendane n'Imana intambwe ku yindi. Uva mu bwiza winjira mu bundi, uva muri revelation imwe winjira mu yindi, uva mu kumenya ujya mu kundi. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Kubera ko Imana iduhamagarira iki? Iraduhamagara kugira ngo itujyane muri perfection cyangwa mu gutungana, tugere ahashyitse, tugere ku gihagararo gishyitse cy'umugeni wa Yesu Kristo. Amina. Uwiteka Imana bamugisha. Muzi Aburahamu, Imana yamuhamagaye imuvana iwabo, ivana muri famiye, imuvana mbega mu gice cya 12 cya kitangiriro. Ntabwo mubyibuka? Umuntu wese ushaka kugendana n'Imana,
umuntu wese ushaka kuzabona ubwiza bw'Imana agomba guhamagarwa n'Imana, yarangiza agasohoka akitandukanya n'isi ndetse na kamere. Imana idufashe cyane. Reka tugerageze kwihuta dusoma n'umuhanuzi kugira ngo twumve inama z'Imana, turebe uburyo dukwiriye kugenda tunezeza Imana, tuva mu ntambwe imwe tujya ku yindi, mu iterambere tujya mu rindi, atari ugusubira inyuma. Amina. Burya umunyeshuri wese uziga ubona yabonaga 80 akagenda abona 70, ubundi akabona 50, azagera abone na 5 cyangwa abone na 0. Niko bimeze. Ariko ubundi umunyeshuri mwiza agomba kwiga agenda atera intambwe umunsi ku munsi. Amina. Ubukristo bwacu bugomba kugenda butera intambwe umunsi ku munsi. Imana ibamugisha cyane. Ese muri uvyo turi kuvuga, tugomba kunezeza Imana intambwe kuyiza, tuva mu bwiza twinjira mu bundi, ariko mu kunezeza Imana. Nuvuga ngo turatera ibyisi umugongo nkuko Abrahamu yasotse muri Uri, niko natwe dusoka mu isi, tugasoka mu madini kugira ngo tugendane n'Imana, tujye mu bwiza. Imana ibamugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome umuhanuzi twumve icyo atubwira mu butumwa buvuga ngo God doesn't call men to judgment without first warning him. Imana ntigiza ishyira umuntu mu rubanza itabanje kumuburira mbere. Iyo ni message ya Frère Branham. Imana ntabwo ishobora gucira umuntu urubanza itabanje mbere ya byose kumuburira. Turi kumwe neza? Niyo mpamvu ubu butumwa tunafite ni ubutumwa bw'imbuzi, ni ubutumwa buburira. Niyo mpamvu Branham aratubwira ngo umuhanuzi yaje ku isi c'est un avertissement. Bari imbuzi. Iyo umuhanuzi aje ku isi iba ari imbuzi yerekana ko inyuma hari urubanza ruje. Imana dufashe cyane. Bwabwishwe ku itariki 24 z'ukwa karindwi muri 1963. God doesn't call men to judgment without first warning him. Hamagara umuntu ngimuzane mu rubanza itabanje kumuburira. Branham aratubwira ngo and God wants us to separate ourselves. Imana rero ishaka ko twitandukanya. Bien-aimé, mutujye amatwi. Ça c'est le prophète de Dieu William Branham. Ni umuhanuzi w'Imana witwa William Branham. Aratubwira ngo God wants us to separate ourselves. Imana ishaka ko twitandukanya. Twitandukanya ni iki? Byose turabibona. Nimba mushaka kurya tubiri orewene, bureze twumvikana. He wants us come out from the world. Ishaka ko tubanza tugasoka mu isi. Not try to live with the world and God too. Atari gushaka gusohoka ngo tugendane n'isi, tugendane n'Imana icyarimwe. Birashoboka? Imana ishaka ko nkuko yabwiye Aburahamu, so kuve muri uri iwanyu mu Bakarudaya, siga so na nyoko, siga bene wanyu, uze nkwereke igihugu nzaguha. Ibyo ni byo Imana idushakaho muri Kristo Yesu. Amina. Umuntu wese utazakora ibi nta bwiza bw'Imana azabona, ntabwo azigera abona Imana. N'iryo joro abantu baririmba ntaryo bazabona. Imana iki dusaba no kubanza tugakora separation, kwitandukanya. Okay, reka dukomeze twumve. Not try to fashion after the world and after God. Atari gushaka kwishushanya n'isi ngo twongere twishushanye n'Imana. Ntabwo bishoka, ntabwo ushobora gutera imigeri ibiri cyarimwe. Ntabwo ushobora kugendana n'Imana ngo ugendane n'isi mu gihe kimwe. Turumvikana bene data. Umuntu agiye amatwi. Muri kumva icyo ijambo ry'Imana rivuga. Iri jwi rivugana namwe uyu munsi, muzirikane ko niryo jwi rizongera kuvugana namwe, kimwe cyo ribinjiza mu bwiza, kimwe cyo rivuga ngo mwabagaragu banjye beza mwe mujye mu bwiza bwabateguriwe, cyangwa ribacira kwiteka kuko mutumvise, kuko mutemeye, cyangwa se kuko mutizeye. Niyo mpamvu dufite amahirwe ko tugifite uyu munsi aho dushobora kumva ijwi ry'Imana bikitwa none. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Amen. You have to live for one or the other. Ugomba kubaho ku bw'umwe cyangwa undi. Yes. You have to believe one or the other. Ugomba kwizera Imana cyangwa kwizera Satani. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Ntabwo ushobora kunezeza Imana udafite ukwizera. Utizera ntabwo ashobora kugira gute? Ntabwo ashobora kunezeza Imana. Birasaba ko tugira ukwizera. Amen. Ijambo ry'Imana tubwira ngo mu Baroma 10:17. Ijambo ry'Imana tubwira ngo dore kwizera kuzanwa no kumva. Kumva iki?
kumva ijambo rya Kristo. Bakwizera bate? Batabwirijwe. Nuvuga ngo ikintu cya mbere umuntu akeneye ni ukubwirizwa. Ikintu cya mbere umuntu akeneye ni ukwigishwa. Hanyuma wamara kubwirizwa, wamara kumva iryo jwi, ukamenya ko ari Imana ivugana nawe, ukamenya ko ari Imana igushaka, ukitaba. Amina. Hanyuma icyo gihe y'Imana uyitabye ikuyobora inzira nziza. Kwizera kuzanwa no kumva. Kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Udafite kwizera ntabwo ashobora kugira gute kunezeza Imana. Tugomba kwizerera Imana mu ijambo ryayo. Apana buri jambo ryose. Ni ijambo ryavuzwe mu gisekuruza cyacu. Amina. Iry'Imana hari umuhanuzi Branham, iryo niryo jambo dushingiraho ukwizera kwacu. Niryo jambo twizera. Imana yabishimwe n'icyubahiro. You have to live for one or the other. Ugomba kubaho kubw'Imana cyangwa ukabaho. You have to believe one or the other. Ugomba kwizera Imana cyangwa ukizera Satani. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Ese rero iyo duteranye nk'uko mubyumva mwe, mubyumva ko twaje kurangiza umugenzo wo guterana. Guterana kwacu ntabwo ari umugenzo. Ni ukugira ngo twumve ijwi ry'Imana, kugira ngo twumve inama z'Imana. Ni nayo mpamvu dusoma ibyavuzwe n'Imana binyuze ku muhanuzi Branham. Ni ukugira ngo mwumve icyo Imana yavuze mu gihe cyacu. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Noneho Branham akatubwira ngo mu butumwa avuga ngo les choses qui sont à venir, ibintu bizaza, bwabwirijwe le 5 décembre 1967. Le 5 décembre ntabwo bisobanuka. Tariki 5 z'ukwa 12 6 Branham aratubwira ku gika cya 72 ngo oh frères et sœurs, oh bene data na bashiki bacu, vous et moi, ngewe namwe, nous et frère Branham, twebwe namwe data Branham, vous et frère Damascène, mwebwe namwe data Damascène, dans ce monde où nous vivons, muri iyi si turimo, dans ce monde, muri iyi si turimo, twagera mu ijuru, turacyari mu isi. Dans ce monde où nous vivons, muri iyi si turimo, conduisons-nous twitware comme des fils et des filles de Dieu. N'abakobwa b'Imana. Amina. Mwabwiwe natwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana. Noneho murusheho mugende mutera intambwe imwe mugera ku yindi. Amina. Kuko mwabwiwe natwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana. Mwene magambo mwagiriwe inama zose z'Imana zibere kuko mukwiriye kugenda kugira ngo Imana ibishimire. Amina. Tugende rero nk'uko bikwiriye abahungu n'abakobwa b'Imana. Nous sommes des étrangers ici. Hano ku isi turi abashyitsi n'abimukira. Amina. Muri Petero ya mbere, 1 Pierre. Muri Petero wa mbere. Muri Petero wa mbere igice cya 2 ku murongo wa 11 na 12 turasoma twihuta. Petero ya mbere igice cya 2, Petero wa mbere igice cya 2 ku murongo wa mbere, 1 Pierre. Petero wa mbere igice cya 2 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku wa 12, 11 kugeza kuri 12 haravuga ngo bakundwa ndabahugura. Muteye amatwi? Ninde uvuze hano? Ninde uvuze? Buriya ni Petero uvuze? Iri ni ijambo rya Petero. Imana iravugana namwe binyuze ku ijambo ryawe Petero. Uyu munsi rero turasubiramo ibyo Imana yavuze. Iravuga ngo bakundwa ndabahugura ubwo muri abasuke n'abimukira kugira ngo mwirindire ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Amina. Kugira ngo mwirinde iki? Irari ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Turimo neza? Dufite ibituzengurutse byinshi kandi iryo rari ry'uburyo bwinshi rikorera mu mibiri yacu. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mu Batesalonike, na n'ubundi ni Paulo wabivuze, yaravuze ngo imibiri yanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo bwanyu birarindwe bitazabaho umugayo ku munsi wo kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Ndabahugura rero niko ijambo rivuze. Mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza
Imana ku munsi wo kugendererwamo. Nibabona iki? Imana yagushimye n'icyubahiro. Uyu munsi birababaje rero, abenshi nta mirimo myiza bagikora, ariko twe tuzi ko Imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo kugira ngo tuyigenderemo muri iyo minsi ya nyuma. Amina. Nta bikorwa byacu dufite, nta mirimo myiza yacu dufite, dufite imirimo myiza Yesu Kristo yaturemeye kugira ngo tuyigenderemo. Hanyuma abapagani batizera Imana nibabona imirimo yacu myiza, bakabona ingeso zacu nziza, bamenye ko turi abana b'Imana, bibatere guhimbaza Imana ku munsi bazagenderamo. Amina. Mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu Yesu Kristo, mumunezeze muri byose. Amina. Ni gute dushobora kugenda dutera intambwe mu kunezeza Imana, tukagenda tuva mu bwiza twinjira mu bundi, tuva ku ntambwe imwe tujya mu yindi, tuva mu guhishurirwa tujya mu kundi? Nuko tuba dufite urufatiro twubakiyeho. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Turi kugendana neza. Mwumvise intego y'ibyo turi kwiga ibyo ari byo? Gutera imbere mu kubaha Imana, kugenda twubaha Imana, noneho bikaba de progrès en progrès. Intambwe tujya ku yindi, tukava ku ntambwe imwe tujya ku yindi. Ntabwo dufite gusubira inyuma. Niko Pawulo yandikiye Abaheburayo, aravuga ati ntabwo twebwe dufite gusubira inyuma ngo tujye kurimbuka, ahubwo dufite kwizera gushobora gukiza ubugingo bwacu. Amina. Dufite kugenda tuva mu bwiza twinjira mu bundi, tuyobowe n'umwuka w'Imana. Ntabwo ari igikorwa cy'umuntu. Imana ibahe umugisha. Ndabwira abana b'Imana, abahungu n'abakobwa, uzi ko atarimo ntirirwe bitegera amatwi, kuko nta n'icyo byamumarira. Ariko abahungu b'Imana n'abakobwa b'Imana, ibyo ngibyo bishobora kugira icyo byatumarira. Mais notre comportement, ariko imyitwarire yacu, twasubiye hano muri les choses qui sont à venir, ibintu biri mu gihe kizaza, ibintu bizabaho. Mais notre comportement, ariko imyitwarire yacu, devrait correspondre au commandement de Dieu. yakaba yihura n'amategeko y'Imana. Amina. Car nous sommes fils et filles de Dieu. Kuko twe turi abahungu n'abakobwa b'Imana. Notre comportement, imyitwarire yacu rero, nous devrions nous comporter twakabaye twitwara et agir, ndetse tukanakora, et tout conformément aux lois que Dieu a établies. byose tukabikora tugendeye ku mategeko Imana yashyizeho. Amina. Ijambo ry'Imana, reka none dufate urugero. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki reka dufate urugero rwo muri Timoteyo ya mbere dushyize kabiri ku murongo wa 9 na 10. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko n'abagore ndashaka ko bagira isoni, bambara imyambaro ikwiriye, bakagira isoni, birinda, batirimbisha kuboha imisatsi, batirimbisha imaragarita n'ibintu by'igiciro cyinshi. Siko ijambo ry'Imana tubwira. Iyo ni inama y'Imana. Murabyibuka ko ari ijambo tubisome se? Murabyibuka ko nuko n'abagore nuko ndashaka ko bambara imyambaro ikwiriye. Muravuga amen? Ntabwo ni kuvuga amen. Ndashaka yuko bambara imyambaro ikwiriye, bakagira isoni, birinda, batirimbisha kuboha imisatsi, batirimbisha gushyiraho za meshe cyangwa kuboha imisatsi nk'abapagani, ahubwo birimbisha ingeso nziza nk'uko bikwiriye abagore bavuga yuko bubaha Imana. Amina. Nk'uko bikwiriye bashiki bacu bavuga yuko bubaha Imana. Si itegeko ry'Imana, ariko byarahindutse. Niki cyabihinduye? Niki cyabihinduye? Ikigaragara cyo nuko Satani yafasha abagore abakoresha ibidakwiriye, atuma bakandagira ijambo ry'Imana. Reka tureke soma mu butumwa buvuga ngo, tugiye gusoma mu butumwa buvuga ngo les conflits entre Dieu et Satan. Intambara cyangwa se amakimbirane hagati y'Imana na Satani. Ku isi turimo, turi ku rugamba. Ku rugamba ni intambara iri hagati, urugamba turwana ni intambara iri hagati y'Imana na Satani. So Satani afite abantu be n'Imana ikagira abantu. So intambara iriho ni iyi, nuko Satani nubwo twamucitse, nubwo Imana yaduhamagaye dukura munsi y'ubutware bwe, Satani aracyakubita urutoki ku rundi, Satani aracyatugendaho. Niyo mpamvu tugomba kurwana intambara yo mu buryo bw'umwuka, twambaye intwaro zose z'Imana. Amina. Zose nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, ngira ngo ni mu Bagalatiya, tugomba kwambara intwaro zose z'Imana. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Intambara rero ntabwo ari iyacu. Icyo dukeneye ni ijambo ry'Imana muri twe, kugira ngo ubwaryo rirwane intambara kandi riyitsinde. Ariko mwibuke ko twe turi ibikoresho mu biganza by'Imana. Nimba Imana irwana intambara, ni twebwe ikoresha.
amina. Nitwebwe ngabo z'Uwiteka bene data, Imana ibahe umugisha. Ariko kubera ko hariho intambara, niyo mpamvu ujya kubona ukabona bene data bamwe baragenda ukundi, bashiki bacu bamwe baragenda ukundi, ndetse binyuranye n'uburyo bagendaga mbere. Imana ikibahamagara bafite ukuntu bagendaga, ariko nyuma byaje guhinduka. Byatewe n'iki? Hari andi majwi yagiye abageraho. Hari izindi mbaraga, tuzi ko hari imbaraga zingahe? Ebyiri, imbaraga y'umwuka ni uwera, n'imbaraga y'umwuka mubi cyangwa satani. So buri imbaraga yose ishaka kudukoresha. Niyo mpamvu ari intambara hagati y'Imana na satani. Ni intambara yatangiriye mu ijuru, imanukirana no ku isi. N'uyu munsi n'urugamba rukomeje, ariko Imana niyo yatsinze intambara. Amina. Imana ibahe umugisha cyane. Abizera Imana nabo bazatsinda hamwe n'Imana. Amina. Mwizera Imana, mwizera ijambo ryayo. Nta yindi ntwaro Imana yigeze iha abantu uretse ijambo. Amina. Niryo ritsinda satani ahantu hose n'igihe cyose no mu buryo bwose. Mbega aho mwahurira hose ukavuga ngo handitswe ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo, satani yaguhunga. Imana idufashe cyane. Twumve neza ku paragraphe nk'ubu tuvuga ngo le conflit entre Dieu et Satan, intambara hagati y'Imana na Satani, ngo ku itariki 31 z'ukwa gatanu 1962, Branham ari kutubwira ngo mutya amatwi, les femmes sont devenues mignonnes. Abagore bahindutse beza. Wareba babaye ibizubazuba, sont devenues mignonnes, bahindutse beza cyane. Namwe kandi yo mubireba murabibona. Hari njya mbibona n'abagore, umugore batambuka bakamureba bavuga ati wapi kabisa tayari nanjye ndemeye. Niko bimeze, ni igihe turimo. Muri kunyumva neza? Les femmes sont devenues mignonnes. Abagore uko bari bari siko bakiri bagiye bahinduka beza cyane, féminine et tout, kandi barushaho guhinduka abagore cyane, beza cyane, plus séduisante. Kandi uko babaye beza niko barushijeho gushukana cyane. Qu'est-ce qu'il y a? Hari habaye iki? Elle s'habille de manière à être plus séduisante. Bambara uburyo bushobora gushukana. Muri kubyumva neza? Il s'habille d'une façon séduisante. Bambara mu buryo bwo gushukana. Alors qu'autrefois, kandi kera, mu gihe kera, les femmes portaient des robes très amples. Bambaraga imyenda ibarekuye, isanzuye. Ibarekuye mbega, isanzuye uko bavuga kose. Ubu ngubu ntabwo ariko bambara. Uko bambara tuzakomeza tubirebe. Elle s'habille de manière à être plus séduisante. Bambara ku buryo bashobora gushukana. Bashuka cyane kurenzaho none. Alors qu'autrefois, les femmes portaient des robes très amples, bambaraga imyambaro itabegereye, ibarekuye, et des manches, ifite ndetse n'amaboko maremare. Amen. Niyo mpamvu nimushaka n'amabodi muzayacike bashiki bawe. Amen. Niyo mpamvu amabodi mumeze nk'amasosiso. Branham afite yabivuga, uretse tuzahera tubireba. Tugomba kwikonforma ku ijambo ry'Imana. Amen. Tugomba kugenda twubaha Imana dushingiye ku ijambo ryayo yavuze. Amina. Avec des manches, kera no bambaraga imyenda ifite amaboko, et de longues jupes, n'amakanzu maremare cyane, cyangwa amajipo maremare. Elle cachait leur corps bahishaga imibiri yabo, parce qu'elle ne voulait pas que les hommes les convoitent. Kuko batashaka ko abagabo babararikira. Turumvikana muravuga amena wana. Bambaraga neza kubera ko batifuza ko abagabo bagira gute babararikira. Ariko uyu munsi ngo byagenze gute? Bakuyeho. Bakoze iki rero? Chacune d'elles, buri umwe muri bo, vivait pour un seul homme. Yabagaho kubw'umugabo. Yabaga ari umugabo umwe. Mais aujourd'hui, ariko uyu munsi abagore byagenze gute? Umugore umwe ashobora kuba yinjira hano yinjira hariya. Byahaniye mu reka ntabwo twavuga byinshi. Elle ne voulait celui qui l'avait choisi pour l'épouse. Umugabo wabaga yaramushatse nk'umugore. Aujourd'hui, ariko uyu munsi, les femmes se moulent dans de petits vêtements. Baragenda bakitsindagira mu twambaro dutoya. Ils se moulent. Bakitsindagiramo nka mure. Uzadusobanurira mule icyo biforomo. Yitsindagiramo nko mu iforomo. Ils se moulent dans des vêtements mu myenda ya fofo mito cyane. Bitsindagira muri two twenda nk'uko itsindagira. Dans des petits vêtements, et l'immoralité connaît une telle propagation. Kandi guta
l'immoralité. Donc ubusambanyi cyangwa imyitwarire mibi, ingeso mbi zageze ku rwego ruhambaye cyane. Et un tel déchaînement que ça dépasse même l'entendement. Birarenze uburyo abantu bitwara nabi biyanduza ku buryo birenze no wabyumva. Turi kumva uko ijambo rimeze. Uyu munsi abagore barifata bakitsindagira mu twenda duto. Frère sœur, nuzabona mushiki wacu wambaye akajipo gahambira utubumbe, uzamushyire ku ruhande umugire inama nka mushiki wacu, uzamubwira uti Frère Branham yavuze ko ibyo bintu bidakwiriye. Tuzakomeza, ntabwo turi buze gutinda ariko tuzakomeza. Uzamubwira uti ntabwo Frère Branham ubutumwa yaduhaye ntabwo bwemera ko wambara imyambaro iguhambiriye ku mubiri. Abagore bakira bambaraga imyambaro ibarekuye, bakambara imyambaro ifite amaboko, ntabwo bagendaga amaha ari hejuru, ntibagendaga ibitugu byanamye cyangwa amabere yanamye, ntabwo bagendaga bambaye imyambaro ibahambiriye. Niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo bambara imyambaro ikwiriye bakagira n'isoni, bagira gute? Birinda. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Uyu munsi byagenze gute? Bataye umurongo. Imana idufashe cyane. Mureke dusoreze hano. Abafrere bagira n'igihe cyo kongera gutega basubira mu rugo. Turasenga Imana. Mwami wacu Yesu Kristo, tugushimiye kuduha akanya keza kumva ijambo ryawe, uhabwa icyubahiro. Reka rino jambo rifashe bene data bashiki banjye, bityo twese turushaho gutera intambwe tuva mu bwiza twinjira mu bundi, tuva mu iterambere rimwe tujya mu rindi, bityo databuja tukunezeze mu gihe tukiri hano mwabona ubuzima. Urakoze Seigneur, kumuzi duhimigisha ibiduhane n'abandi bera bose hirya no hino, mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Uwiteka abaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.